imyaka 22 mbyara rero izi mpanga mbona Imana inkoreye igitangaza gikomeye ndatwita ariko sinamenya ko ntwite ngiye kwa muganga bati tugukorere test ndavuga ntago njya mbyara bantera inshinge bumva ko ari ububabare bwo mu nda aho naje kubimenya nsubira njya muri ecography barambwira ngo ntwite impanga ndavuga ntago byashoboka ko natwite impanga maze imyaka 22 ahubwo buriya ni ibibyimba bibiri baravuga wo yagenda nyuma y'amezi 4 uzagarukina icyo gihe ari amezi 3 yego uzagaruke noneho tubikwereke neza yego subira kwa muganga ari amezi 4 banyereka n'udutima tw'abana uko badutera Imana icyubahira yego Munshuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuje mu izina rya Yesu Kristo ni kwa kundi mumenyereye ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye maze tukabasha kuganira nabo murabona ko twicaranye n'abatumirwa bacu n'abatumirwa batatu n'abana babiri beza cyane b'impanga ndetse na mama wabo nyine ubicayemo hagati n'umubyeyi wa wizihiwe n'abana be rwose bamukikije nyine babonetse mu bitangaza bikomeye cyane niyo mpamvu rero Iyobokamana TV twabasuye kugira ngo tubashe kuganira nukurikira neza ikiganiro tujye kugirana uri buze guhembuka rwose uri buze kumva yuko Imana igira neza wowe ureba iki kiganiro ukaba ubabaye wishwe n'agahinda ufite ibibazo bitandukanye ukwiye kongera ibihe byo gusenga no kwizera ko Imana itabara abandi nawe izagutabara naho wowe rero uri mu bihe byawe byiza ukwiye kujya ujyana na Yesu gutabara abandi kuko yivugiye ko abajyana nawe ari bo bajya bagenda bagabana ku mugisha w'Imana reka twakire rero aba batumirwa bacu tugiye kubana muri kino kiganiro mwiriwe neza kandi muraho murakomeye ego namwe mwiriwe amakuru ni neza wawo tubahaye ikaze kw'Iyobokamana TV murakoze cyane murahita ko mutangirana no kwibwira abantu badukurikiye kugira bamenye ngo tugiye kubana nande muri kino kiganiro Yego amazina y'ababyeyi nitwa Kaberuka Florence ariko izina rimenyerewe bamenyera akazina ka Fifi izina ry'umubyeyi nkitwa Mama Gadi Fifi rimenyerewe hehe mu hano Gisenyi hano mu murenge wa Gisenyi reka hano mu mujyi ryakozwe n'iki urikoresha ibiki wenda mbere yuko tuza tuvuga ibindi wenda Fifi nkora umurimo wo kwambika abageni nkakora n'amadecoration ese mama ubwo ni Fifi decor yego wow n'uburyo wambaye uko wambitse abana aho turi gukorera ikiganiro biragaragara pe ko uri umudecorateri yego wow turi kumwe na Fifi rero reka iryo zina rizwi abari ryo duza gukoresha no mu kiganiro kugira ngo abantu benshi bize kuborohera kubera ko ndumva ari izina rigizwe n'imigemo ibiri gusa ni F na F n'ubundi ugahose ukagenda ushyiraho I bikaba Fifi Fifi amakuru ni meza turashima Imana Igisenyi murakomeye se turakomeye imitingito yabasize amahoro imitingito yadusize amahoro ese buriya nk'iyi mitingito ije kuriya mazu amwe agasenyuka abandi bantu bagapfa abandi bagahunga bamwe mwebwe mugasigara biriya bundi byari bikwiye gusigira iki isomo umwana w'umuntu dore ko n'imitingito iza itunguranye hari isomo biba bikwiye gusigira abasigaye ni nk'irihe buriya kuri wowe wize muri biriya bihe no kuvuga ngo muri isi nta mahoro yuzuye twabona kandi na naho ibyago twabihungira iyo bije rero dukomerera mu Mana twizeye ikaturindira mu buntu bwayo wow Fifi ni umukristo se myizerereye ni yihe arasenga cyangwa aradekora gusa ndi umukristo nsengera muri Zion Temple Celebration Center irubavu kwa Pastor Felix I think so uba muri Azafu uraririmba oya nta murimo nari natangira gukora mu itorero urumura y'iki nyine usenga ku cyumweru gusa ndi umukristo usanzwe nta nubwo uri umwinginzi oya
abadekorateri bagira akazi kenshi nabona umwanya arizo ubwo ujya gusenga ryari mugane ko muri weekend ku cyumweru hehe hose muba mufite akazi ko kudekora kandi ko nkurikije amakuru mfite muri uyu mujyi ngo ko wagafashe nta muntu ibirori byose bikomeye kari we ngo ba wabidekoye. turaboneka kenshi dukora kwa gatandatu ku cyumweru abari bikeya. Ubwo mu mibyizi nta kazi kenshi muba mufite ariko ntekereza yuko uri umunyabutayu wenda ujya mu misozi hitwa ku iriba rya Yakobo harya n'iyandi ntara hari ubutayu bwinshi n'ahangaba kuduki kuduti tubiri uduti tubiri ni hejuru ya Pfunda amahinga hose tujyayo ahandi andi mazina b'inaha y'ubutayu nkunda kujya mu butayu bwo mu zindi ntara yego za Kadeshi zabanguka ngutabare za Kanyarira hose njyayo sobwo no kuntunga n'akanyarira wahaterera yego njya materera mani gishoboze. Wow, ngira ngo ni byiza cyane rero mwabyumvise ko turi kumwe na Fifi. Reka tukwifuriza umwaka mushya muhire w'ibihumbi 2022 ndetse tunawifuriza n'abantu bari kutureba tuvuga ngo Imana izanyuze kugira neza mu maso yanyu, izabishimisha ibyishimo bingana n'igihe mwababarijwe, maze imyaka yababereye y'ibyago Imana izayivunje mu ibyishimo. N'ukuri nicyo tubifurije Fifi n'umuryango we ndetse n'abantu bose bari kureba iki kiganiro kuri Iyobokamana TV online. Fifi, numvishe kuri umukristo kugira ngo dutangire neza banza udushyire imbere y'Imana uyinginge izibane natwe muri kino kiganiro. Mwami Imana yacu turagushimye turaguhimbaje kuri Imana y'amahoro, urakoze ko wabanye natwe, waturindiye mu mpande zitandukanye, washimye ko tugeze muri amasaha turi bazima, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Nukuri rero Mwami Imana yacu hari ikiganiro tugiye gukora, turakwingize ngo ururukuzubane natwe, abazakurikira kino kiganiro kizagira icyo kibafasha kandi kigira aho kibakura naho kibageza, kandi Uwiteka ubane natwe, utangirane natwe, usozanye natwe, bisabye mu izina ryawe ryera Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Urakoze cyane. Turi kumwe na Fifi rero ari kumwe n'abandi bantu babiri beza cyane babyambariye, bambaye ibisa, ubona rwose ari abantu b'abasirimu pe, babyarwa n'uyu mumama w'umusirimu muri kubona. Reka rero niba batubwira, niba bivuga, ntabwo nabo babishobora. Biteze amakuru witwa nde? Gasheja. Inde? Gasheja. Isheja. Gayela Isheja. Uwo niwe gato niwe gakuru? Niwe gato. Okay. Aha, uriya mutipe se witwa gakuru we ko mbona tangiye Gaku biti. Neza. Meze neza cyane. Witwa nde se mwana wanjye? Ishema Gael. Gael. Ishema Gael. Ukaba uri gakuru. Wiga mu kangahe? Wiga mu kangahe? Okay, ngira ngo mwabumvishe ni gato na gakuru nibo turi kumwe, bari kumwe na mama wabo. Impamvu tubazanye mu kiganiro nuko ikiganiro tugiye gukora gifite aho gihuriye n'aba bana cyangwa n'uburyo babonetse. Yes. Okay. Navugaga nti impamvu bano bana tubazanye mu kiganiro nuko ikiganiro tugiye gukora gifite aho gihuriye. Uno mu mama afite ubuhamya bukomeye bwo buryo yabonye aba bana. Ni isomo rikomeye cyane yarabitubwiye, twumva birimo inkuru yahumuriza abandi, bituma Iyobokamana TV tumugenderera kugira ngo tubashe kuganira nawe. Fifi turi kumwe rero ni muntu ki, ni icyo ashima Imana, ni iki kimuzanye kuri kamera za Iyobokamana TV? Nanjye nejejwe no kuba imbere yanyu ngira ngo nshima Imana. Nagize umuhigo wo kuzashima Imana kuko Imana yampaye abana b'impanga, ibampa mu bihe bikomeye. Nabyaye umwana wa mbere w'imfura, mubona nawe ntinze,
nyuma mbyara umwana w'umuhungu witwa Gadi. Umwana amaze kumubyara ngira ngo inda irafungutse ngiye kubyara nta kibazo. Uwo Gadi niwe wa mbere? Niwe mfura. Yego. Ubwo umwana ndakomeza ndamurera numva ko nzahita mukurikiza nk'abandi babyeyi. Biranga. Ndivuza biranga ngeze aho ndicara. Wenda sorry imbere yuko wenda tugera ku kwivuza nk'abandi babyeyi ku distance yaciyemo kugira ubone aba bana b'impanga, wabyaye ryari, washakoze mariage ryari, uwo Gadi yabonetse ryari? Abantu tubitarutse abantu bashaka kuvuga se yamubyaye akiri mu rugo iwabo, byagenze gute? Duha ubuzima bwawe ho gatoya, background yabwo ubundi uzamukane n'ubuhamya rero. Ni ukuvuga ngo Gadi namubyaye mfite imyaka 18. 18. Urubyaro ndarubura rurihagarika. Wari utarashyingirwa? Wamubyaye mu rugo? Narashyingiwe. Washyingiwe ufite imyaka 18? Nashyingiwe mfite 18. Cyampayinga. Ni kera. Wari ukiri gato pe. Maze kubyara Gadi. Yego. Ndategereza ko mukurikiza biranga. Nongera kubyara aba bana mfite imyaka 40. Nyuma wabyaye imfura yawe ufite imyaka 18. Hacamo imyaka 22. Mbyara rero izi mpanga mbona Imana inkoreye igitangaza gikomeye. Ndatwita ariko sinamenya ko ntwite. Ngiye kwa muganga bati tugukorere test, ndavuga ntago njya mbyara. Bantera inshinge bumva ko ari ububabare bwo mu nda. Aho naje kubimenya nsubira njya muri ecography. Barambwira ngo ntwite impanga. Ndavuga ntago byashoboka ko natwite impanga maze imyaka 22. Ahubwo buriya ni ibibyimba bibiri. Baravuga ngo yagenda nyuma y'amezi 4 uzagaruke, na icyo gihe ari amezi 3. Yego. Uzagaruke noneho tubikwereke neza. Yego. Subira kwa muganga ari amezi 4. Banyereka n'udutima tw'abana uko badutera. Imana icyubahira. Imana icyubahira. Yego. Wow. Mwabyumvishe Fifi yarabyaye umwana wa mbere, hacamo imyaka 22 kugira ngo yongere kubona abandi bana cyangwa izi mpanga murimo mureba. Ngira ngo ni inkuru itangaje. Hagati aho ngaho rero ukibyara Gadi, we wahise umubyara ugishyingirwa cyangwa nubone nawe habanje kunyuramo igihe? Hanyuze n'igihe kingana n'umwaka umwe. Byaranze gusama. Wamaze umwaka umwe ushyingiwe utarabyara n'ubundi. Nyuma yawo uza kubyara. Yego. Ni ubuhamya bukomeye mu myaka 22. Wahuye n'ibintu byinshi bitandukanye, wahuye n'amagambo menshi mu buryo butandukanye. Hari situation ujya wibuka byo muri ibyo bihe by'urwo rugendo rw'imyaka 22 ushobora gusangiza abakunzi b'Iyobokamana TV? Byagenze gute? Wari uriho gute? Wari wifashe ute? Mbese byari situation zari zimeze gute? Ni ukuvuga ngo iyo uhuye n'ikigeragezo cyo kutabyara haba amagambo menshi, haba urugamba rwinshi, hari abavuga byinshi bitandukanye. Hari abavuga ngo wanze kubyarana n'umugabo abandi bana. Hari abavuga bati yifundishije ku bushake. Hari abavuga bati yabyaye umwana umwe nk'uw'ingwe. Hari abavuga bati tujye mu Kinyarwanda, ariko nkavuga ni sinzajya mu Kinyarwanda. Imana yampaye wa mbere izampa n'abandi. Ariko nagerageje kujya mu badokiteri bakambwira bati ufite intanga nkeya, uzabyara abana bakeya. Bishoboke ko uriya mwana ari we kinege nta wundi uzabyara. Bigeze aho nanjye mbyikuramo ndatuza nkajya gusenga. Umunsi umwe hari umupapa wansuye i Kanombe, abonye iki kiganiro yatabyibuka. Hari umwana w'imfubyi nareraga witwa Clemence. Yego. Uwo mupapa waje kumusura bararimbanaga muri korali i Kanombe. Benshi baramuzi. Yego. Yari umwana w'imfubyi ukomoka Ikibungo. Umwana nza kumurera bana nawe. Uwo mupapa aje kumusura arasenga agiye gutaha. Aravuga ati Imana irambwiye ngo umuvuye muri uru rugo kubera imbabazi agira abana, agiye kongera guheka.
sigatanze ubwo butumwa butanga ngewe ntanahari yari yaje gusura baririmbana ubwo mwana narera yari yaje mu rugo iwawe udahari yaje iwanjye ntahari avuga ko umubyeyi wo muri urwo rugo agiye kongera kubera ko akunda abana agiye kongera guheka uje barabikubwira rero barabibwira umutwara arambwira ati rwose nkurikije ukuntu rwose yasenze nuko namubonye mbonye ari ukuri ndavuga oya biriya ndi by'abarokore ni ukubeshya ariko ndatuza kuko nari narabyakiriye numva ko umwana ari ikinege nyine hashize igihe rero nibwo naje gutwita n'ibiti dusezerano ubwo Imana ikora imirimo ikomeye gutyo bitandukanye ati havuzwe ibintu byinshi bitandukanye hari n'abakugira inama yo kujya mu bapfumu muri icyo gihe kuva kwibariza ntabwo wigeze ujyayo wenda intambara wayihagazemo neza urayirwana urayitsinda nuko iyo uri mu Mana hari ibyo utemerewe ushobora kumvira inama z'abantu kandi Imana itabikwemerera umva n'umutima nama biranga ndavuga ni ntabwo najyayo yakoze cya gitangaza n'ubundi zongera kandi nishima ka bumwe nzamurira gutyo kuko hari udafite n'umwe ndatuza Imana yaje kubikora yonyine ariko ntabwo abantu babyemeye habayeho maze gutwita nabwo byabaye indi ntambara byagenze gute abantu bazaga imuhira bakambwira ati tubabarire umwe akamwe ati ngiye maze imyaka 4 niba uri gutinya kumbwira ko wagiye mu Kinyarwanda yewe ndakwishyura nushaka unshe na miliyoni ariko njyana aho wagiye kubibumvisha ko ari Imana yabikoze ntibabyumva hari umubyeyi wanyinginze nawe kiganiro nakibona leta byibuka arambwira ati ngiye kuko ari imyaka mikeya ntabwo byumvikana ati ntabwo byumvikana ukuntu wamara imyaka 22 utabyara ngo ubyara utagiye kwa muganga ntabwo bishoboka ndamurahirira mu bwiza ukuri ni Imana yabikoze kuko sinivuje yego ubwo byabaye urugendo rurerure benshi bagiye bantera mu rugo arabazaga ku kazi abandi bakaza mu rugo bakanyihererana abandi bakantumaho bumva ko ndiba ari mu Kinyarwanda nagiye ni kubihisha abandi ngo niteje nanga ariko nta na kimwe ni Imana y'umwijuru okay ngira ngo birumvikana yuko rwari urugamba rutoroshye iyo wasengaga Imana hari ukuntu abantu baba bategereje nk'urubyaro usanga abantu bose babahanurira bababwira ati rabikoze bamwe bagatanga n'igihe abandi bagatanga imyaka iyo waba uri gusenga Imana gutyo mu buryo butandukanye Imana yabivugaga nk'ibibaye uwo mu mwanya nyamara ubona hashize imyaka 22 byaba byarakubayeho nawe nyine najyaga gusenga Imana ikavuga ngo izangirira neza izampereza urubyaro ariko nkumva si ibyanjye nkavuga buriya bavangiwe ariko igihe cyarageze Uwiteka arabikora kuba nyuma y'imyaka 22 Imana yaraguhaye abana babiri ubwo no kuvuga b'impanga haba harimo umugambi w'Imana wo kugushumbusha ya myaka yashize cyangwa byaragutunguye watunguwe no kubyara impanga cyangwa mu isi y'umwuka hari icyo wari ubizi ntabwo Imana yigeze imbwira ko nzabyara impanga oya ni kwa kundi umuntu abategereje ko hari icyo Imana izakora inzira z'Imana bari nyinshi iyo yari izi kwizampa impanga wabimenye ryari ko twita impanga nabimenye icyo gihe indara amezi 3 ahubwo nagiye kwiteza inshinge z'ububabare kuko nababaraga mu nda ariko nkumva ari bya bindi utazi ko twite umugore utabyara yego amezi 3 yaje utaramenya ko wasamye ntabwo nigeze mbimenya hari umuntu wanjye yakoraga kwa muganga Kibuye niwe wambwiye ati nyamara rero ushobora kuba utwite n'ubwo ujya kwivuza ko ari ukuribwa mu nda bisanzwe by'abadamu ndavuga oya ntabwo ntwite ariko hari ibintu abanyarwanda bajya bavuga abantu tukabisuzugura hari ibintu byaje ku mubiri w'umwana we by'ibihakirizo n'undi mwana mukuru wanjye nawe arabirwara barambwiye ati nyamara rero wabona ari byo utwite aribyo baguhakirije koko ndavuga ibyo ni ibipagani ntabwo nabyemera aramwiteka ngiye ntume teste nze nkupimire niwe watumye teste arambwira turatwite nanga kubyemera njya kuri centre de santé duturanye umuganga akaza arambwira turatwite
mpamagara umutware ndabimubwira ati ntabwo bishoboka ati uwo muntu kubekeze gutyo ubwo yashakaga kugera kuki arambwira ati hangane tuzajye kwa muganga tugeze muri ecography nsanga ndatwite bintera ubwoba ariko numvaga ko batari abana numvaga ari ibiki usanga uratwite rero kandi bakubwira yuko utwite abana b'impanga wow reka tugaruke mu myaka 22 yo gutegereza wavuze yuko wahuye n'intambara z'amagambo bamwe babivuga ukunda abandi bavuga ati twigire mu bapfumu abandi bakuvuga ibintu bitandukanye icyo gihe n'ubundi urumva wari umunyamasengesho cyane bakunda kuvuga ngo abantu basenga iyo bahuye n'ibigeragezo ngo bene wabo basengana bakunda kuba ari bo ba mbere bashobora kubasonga byaba ari byose cyangwa no kubabekera nawe haba baragusonze wenda wari ubizeye nka bene so nyamara akaba ari bubona bagutabye mu nama bitewe n'icyo kigeragezo wari wahuye nacyo urumva ntabwo nababeshyera ariko abavuga kenshi abanigura umuntu ntabwo bamunegura yumva kugira imbabazi arya kuyatisha nasanze groupe runaka bicana bakuvuga ariko nta muntu banegura aba ari bumwe ntabwo bishoboka okay umugabo se umutware mwari mufatanyije neza icyo kigeragezo kubona warabyaye umwana umwe imyaka 22 igashira utarabona undi mwana umutware byari bimeze gute ntabwo yigeze yarambirwa ntabwo yigeze wenda avuga ati ibi ni ibiki kuki mbese ngo ubone ko byateye ikibazo nawe yagufashije guheka uwo musaraba neza we ntacyo byigeze bimuhungabanyaho ariko impamvu nabonaga ntacyo byamuhungabanyijeho namusanze afite abana babiri okay ninjye washavuraga nk'umuntu wabuze abana ariko yari afite batatu abo babiri wamusanganye n'ubu we yaratuzaga nyine ko wana nanjye wabareze ubu babaye abagabo barashatse okay ngira ngo ni ibintu byumvikana cyane Fifi rero turi kumwe ababonye abana rero b'impanga ashima Imana ko imusubije nyuma y'imyaka 22 nyamara twamusanze ari wenyine umutware papa wabo bite ari hehe byagenze gute wenda ku muntu ureba iki kiganiro ni kuvuga ngo papa wabo ntabwo tukiri kumwe mwaratandukanye byo bya divorce cyangwa hari ibintu byinshi bishobora gutandukanya abantu umwe apfuye undi byagenze gute nyine nabyo no guhamya nyine tu kugira ngo abantu basobanukirwe neza Fifi wariwe hari byinshi tutumvikanyeho burya nazibana zidakomanya amahembe icyerekeye divorce ntabwo twigeze dusezerana mu murenge twarasezeranye mu rusengero mwasezeranye mu rusengero gusa mutarasezeranye mu murenge ni ukuvuga ngo twageze muri iki gihugu ariko intambara ikirangira twakoze ubukwe intambara irangiye mu kwa 12 ubwo uravuga jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 yego ubwo twasezeranye mu rusengero nta murenge wabagaho nta kagari kabagaho twasezeranye mu rusengero gusa mumaze gusezerana mu rusengero nyuma y'imyaka ingahe mwamaranye murananiranwa rero muratandukanye mwamaranye imyaka ingahe ubwo twamaranye 24 ari naho mwabyariye abana batatu umwe nyuma y'umwaka mushingiwe abandi babiri b'impanga nyuma y'imyaka 22 nyuma rero y'ibyo niho mwaje gutandukana sibyo uko ndi kubivuga sibyo ra yes umaze imyaka ingahe urera abana wenyine cyangwa mutandukanye na papa wawe imyaka 4 irashize bajya bavuga ngo Yesu ni se w'imfubyi akaba n'umugabo w'abapfakazi umuntu ashobora kuba umupfakazi n'umuntu watandukanye n'umugabo akenshi aba yibana baho mu buzima nyine butarimo umugabo
ku buryo umuntu ushobora kuvuga ngo ni umupfakazi gutyo cyangwa ni umuntu wibana. Ese koko iyo bavuze ko Yesu ari umugabo w'abapfakazi na FIFA arabyemera nibyo Yesu ni umugabo wawe? Ndabyemera, Yesu yambereye umugabo, yambereye byose. Mu buhe buryo? Urumva kwibana, kodesha inzu, ukodesha niyo ukoreramo, ugaburira abana, ubishyurira ishuri, bitabaye mu Mana no gusara wasara. Ariko Imana igira inzira nyinshi. Gira ngo mwabyumvisha, turimo turaganira na Fifi, mama Gayela na mama Gayela na Gayele harya? Gayele na Gayela. Gayele na Gayela. Gayele na Gayela. Yeah. Bakunda kuvuga ngo iyo Imana ishaka gukoresha umuntu ibintu bikomeye, ibanza kumunyuza mu bikomeye ikamukomeza ngo azabone uko nawe akomeza abandi. Iyo usenze cyangwa iyo urebye ubuzima urimo ucamo nubwo wanyuzemo, ubona ari iki Imana yashakaga kuzigisha abantu ikwigishirijeho? Ni ukuvuga ngo hari ishuri umuntu anyuramo, Imana ikemera ko rinyuramo, yes, rigatuma wiga ubuzima. Nanjye ari byinshi nize, ndatekereza ko hari na benshi bagira icyo banyigiraho, ariko umuntu akagifashwamo n'Imana. Muri byinshi wize, ni iyihe situwasiyo yaba yarakuremereye kurusha izindi ubitewe no gutandukana na papa w'abana? Naje gusanga gutandukana na papa w'abana, umuntu ahura n'ingorane atari yiteze. Ahura n'ingorane nyinshi cyane. Mu rugero? Kuba mu nzu wibana, utabona n'ubwira ngo mereza n'amazi yo kunywa narwaye umutwe. Abana se ntibayaguha? Abana ni batoya, ntabwo wafatwa mu gicuku ngo ukangure umwana ngo mereza amazi. Urabona tutwana ni dutoya. Ikindi kibazo, kubaho utera wiyikiriza ni ikibazo gikomeye, ukabura ukwikiriza. Kubaho inshingano z'urugo ari wowe zireba wenyine, ntawe uzigufasha, ni urugamba rukomeye. Ku buryo naboneraho no kubwira abafite ingo bakazifata neza, kuko kwibana ni ikibazo gikomeye. Abafite ingo nyaboneka, uyu mubyeyi arababwira ati muzifate neza, birakomeye. Kwibana ni ikibazo gikomeye cyane. Ubu se nk'umukobwa waba uri kureba kino kiganiro, cyangwa umumama ukoze ubukwe vuba uri kureba iki kiganiro, agusanze akakugisha inama akakubwira ati nakora iki ngo nubake urugo rwanjye maze rukomere kandi rurambe, ukurikije experience ufite, mu nama utabura kumugira haba harimo izihe? Ni ukuvuga ngo mu myaka ine nagenze urugendo rurerure, ku buryo ntabura icyo mubwira. Ntabwo nakibura, kuko burya barakubwira ngo ikintu iyo umaze kukugezeho nibwo umenya umubabaro wacyo. Ni ukuvuga ngo namwigisha gusigasira urugo. Mu buhe buryo? Ni ukuvuga ngo hari abamama benshi bagira urugo, yego, ariko bakarukinisha. Hari igihe rero urukinisha utazi ingaruka zizakubaho nyine. Icyo gihe urugo rugirwa n'ibintu byinshi. Biba bisaba ngo nabura uganire n'abahuye n'urwo rugo. Ntabwo nabura icyo mubwira, cyane n'abamama. Niyo wamama w'urugurwa y'abamama, wabigisha kuko narize. Ibyo uvuze rero ni icyo bita introduction y'inyigisho cyangwa y'ikibazo nabajije. Ndamutse nkuretse ngo ukavuga ko niyo baguha amahugurwa y'abamama wabigisha, ariko ntugire udusoma dukeya abantu bari kureba iki kiganiro, cyane cyane urubyiruko, abakiri batoya mu rushako, bagukuraho nk'isomo kuvuga ngo wow, nakurikiye ikiganiro cy'umumama witwa Fifi, ati yambwiye ko kugira nubaka urugo rwanjye ruzakomere harimo ibi ngibi n'ibi. Byaba ari n'ibiki wabigisha? Waguha amahugurwa y'abamama gatoya, ni ibiki utabura kubabwira kugira ngo urugo rwabo ruzakomere? Ni ukuvuga ngo urugo ntabwo ari urw'umugabo gusa. Yego. Umugabo ni umutwe w'urugo. Urugo ni ugufatikanya. Yego.
ntabwo warunda inshingano z'urugo ku mugabo gusa uwo mugabo azakunezererwe kuko umunyarwanda aciye umugani ngo amaboko abiri ni ugukarabanya ubwo hamwe n'ubufatanye muba mufitanye no kwihanganirana hari abagore badashyikira kwihanganira abatware babo iyo utamwihanganiye nawe ngakwihanganira kuko ntabyera ngo nta nubwo wavuga ngo wowe mugore ngo ni wowe uzuza 100% n'umugabo ntiyuzuza ahubwo icyo basaba no kwihanganirana n'ibibazo by'urugo bakajya babiganira icyo gihe habonekamo kudasenya no kudatandukana umuntu wenda ureba iki kiganiro ashobora kwibaza ngo hari igihe Fifi ajya ayicara cyangwa aryamye akitekerezaho imibanire ye n'umugabo we akumva uwamusubiza amahirwe bakongera bakabana kubera wenda yuko wamenye yuko kwihangana kwinshi gushobora gutuma umuntu yihanganira mugenzi we maze urugo rukabasha gukomera aho ujya wiburemenga uvuga ati burya haraho nananiwe kwihangana kwabaye gukeya cyangwa wumva ukurikije wenda uko mwabanye bitakunda yuko mwakongera gusubirana ndabizi ko gikomeye pe ndabizi ni ukuvuga ngo n'umumama ubanye n'umutware we imyaka 24 haba harabayemo kwihanganirana yego ariko ubona ibintu birenze kamere ukabona kwihangana n'ubundi ntukibishoboye ntabwo buriya nagiye kurekura mu myaka 24 ntarabanje kwihangana narihanganye biranga ndagije ndarekura aha ngira ngo birumvikana cyane mwebwe batoya twebwe batoya nitwebwe tubwirwa kugira ngo ingo zizabashe gukomera zishingiye ku musingi wo kubaha Imana nyuma rero yo kubyara aba bana batoya birumvikana cyangwa izi mpanga wari warahize umuhigo yuko uzashima Imana none rero urayishimye cyangwa urayishima mu mbamutima ubivuga gute ngo urashima Imana mu by'ukuri mpagaze imbere yanyu nshima Imana birambuye n'ishimwe rikomeye imyaka 22 ntago yoroshye ni Imana yahabaye nta muganga wahabaye nari narahize ko ni Imana ni inkuru byaro maze kumenya ko mwite no bw'Imana ni Imana n'umpa abantu bazima nzagushima amen ubu nufise gushima gute ariko umutima wanjye wanyurwa kuko hari benshi bageragejwe nuko nageragejwe ubwo nshimye Imana rwose nirambuye Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro kuko yampaye kongera guheka nitwa umubyeyi ati nshimye Imana ariko ndibwira ko no mu rusengero wayishimye kameme mu rusengero narashimye muri Zion ubwo niho wasengera nasengeraga muri ADPR muri ADPR okay ngira ngo birumvikana abana bo n'abana nyine ntabwo kuba baderanja cyangwa bavuga ni uburenganzira bwabo ni irihe jambo ryo muri Bibiliya ari gufasha cyane kurusha ayandi y'Imana muri Bibiliya nuko nzi ko abiringiye Imana biringiye Uwiteka abiringiye Uwiteka nta kizabonekanye bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa ahubwo uhamye iteka yo ubwo nanjye numvaga ko ibyanyeganyeza byose ariko ndi mu Mana biragaragara yuko ukunda indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana hari umuririmbyi w'indirimbo za gospel ugufasha cyane cyangwa ukunda kumva indirimbo ze zikaba zigufasha pe zikanagukomeza mu bihe bitoroshye by'ubuzima umuntu agenda anyuramo ndetse nawe unyuramo n'uwe muhanzi ukunda cyane kurusha abandi hano mu Rwanda cyangwa niyihe ndirimbo ikugwa ku mutima cyane inde Israel Mbogi cyabo wow ukunda indirimbo ye yihe zose ziramfasha igufasha cyane ntabwo navuga niyifasha zose ziramfasha pe akapera kimwe
cyangwa ntabwo uzi kuririmba ndasarayira ushobora ngiye kuririmba kuririmba zose ndazi twicaraga ku migezi y'i Babuloni ndayumva nkarira ko ndayikunda tukari ubwo bihita bikwibutsa bya bihe bya rwa rugendo rw'imyaka 22 uvuga ati twicaraga ku migezi y'i Babuloni tukarira twibutsa iwacu imitima yuzuye agahinda kuko nta butabazi twari dufite tugapfukama dutakira Uwiteka aratwibuka dukiza amakuba y'abatujyanyeho iminyaga aratugarura nuko nyine ataratwibuka duha abana b'impanga beza cyane ati nitwa mama gatoya na gakuru ati none baranshagayeye nuko wow aba bana se ubu bariga rero muri garidiyene wow ngira ngo ni ibintu byiza cyane wigeze uvuga ku kintu ngira ngo turimo tuza kugenda turagana ku musozo mu kanya ariko mbere yuko tugana ku musozo hari isomo numva nakura kuri Fifi wavuze yuko mu mibereho yawe wakunze gukunda abana ndetse ukajyurera n'abana utanabyaye bitewe n'urwo rukundo wumvaga ufite niki wabwira abantu barera abana batarababo cyangwa hari abantu babarera nabi abandi bakabarera neza bakaba batoteza bafata n'abakozi mu buryo butandukanye ariko hakaba hari n'abandi bantu bagira umutima wo kurera abana kandi bakabarera neza abo bantu bose rero barera abantu batabyaye niki wababwira nk'isomo ukurikije experience wagiye unyuramo bitewe n'urwo rukundo wagiye udevelopa muri wowe hari isomo watanga ku bantu barera abana batarababo ndetse n'abana barerwa mu miryango itari yabo no kuvuga ngo kurera abana utabyaye habamo umugisha cyangwa umuvumo iyo hatabayemo umuvumo habamo umugisha ariko Imana yaramfashije ngiriye neza abenshi nareze benshi nabo b'umutware nabafasha ari abana b'abatabera umwe afite umwaka n'amezi 7 undi afite imyaka 2 n'igice ariko naragerageje kuko numvaga ko ngomba gukorera umugisha kuri abo bana iyi numva narabareze barakura bose barashatse n'abagabo noneho nkagira abandi nareze bo hanze tudafite n'isano benshi ndabafite b'abahungu n'abakobwa bagiye bakura bakajya gushaka ariko ni umugisha ukomeye nashishikariza buri wese kugira ngo ajya agira izo mbabazi kuko ukugirira abana imbabazi utabyaye bituma n'Imana ihera iguha umugisha wo kubyara njya mbona aba bana baravuye ku mugisha Imana yampaye ari bwije ni inyiturano y'Imana kuko nkurikije imyaka nari maze igihe ntabyara ni Imana ashatse kugira ngo inezeze kuko harabo nanjye nareze kugeza iyi saha n'uyu munota rero ababyeyi bafite ubushobozi bajye bihangana bafasha abana n'umugisha abana n'umugisha cyane okay turimo tugana ku musozo w'iki kiganiro ni irihe somo wumva ubuzima bwakwigishije umuntu aba yaranyuze mu bintu byinshi hari isomo ry'ubuzima Fifi yatubwira ni irihe nize amasomo akomeye amasomo akomeye nize kwibana n'ikigeragezo cya mbere kibaho kibabaza kiryana cyane ikindi kigeragezo cyo kwibana iyo udafite umutware buri wese aragusuzugura harimo kubona uko utari ubwo urumva nize byinshi kurera n'abana kurera utagira uwo mufatanya kurera nacyo ni ikindi kigeragezo nacyo kibabaza ikindi noneho kirushijeho kubaho utabyara ngo witwe umubyeyi nk'abandi birababaza cyane kuko niyo upfa utabyaye upfana agahinda ariko wizirika ku Mana ugategereza Imana Imana ikazakwibuka nibyo ni amasomo y'ubuzima nyine Fifi yize hari abantu bari kureba kino kiganiro ku bw'impamvu zitandukanye bazashaka kukuvugisha uratanga nimero ya telefone ukoresha maze tuze tugane ku musozo w'iki kiganiro nimero yanjye ni 078
8 21 51 09. ni mama Fifi, ni madamu Fifi, na nkuko yabivuze akora decoration. Ni umuhanga cyane kuko ari aho yagiye azikora tuzi cyangwa bitewe n'uburyo nyine agenda abikora. Ngira ngo uretse no kuba wamuvugisha kubera ubuhamya cyangwa iri shimwe atambukije, ufite ubukwe, ufite ibirori, ufite ibintu bitandukanye byose bifite aho bihuriye no gukenera ahantu hahinduwe neza cyangwa hadekoye neza. Ngira ngo no kaziyo nziza rwose washobora kumuvugisha rwose akabigukorera neza. Tujya tumubona waje ni Kigali kubikora, uzi kuvugiza ngiye bawukaza ni Kigali wana Njanza cyane. Waragafashe pe. Nawe narakudekoreye utakinyebuka. Muri dote. Reka. Sema byashoboka ngo. Dote se kabari y'umukobwa ariko nibyo njya numva bakumbwira. Wari wadekoye neza pe. Wow, ngira ngo birumvikana rero. Reka tugushimire cyane kuba wateye iyi ntambwe maze ukemera kutuganiriza. Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo abera bakora, iguhereza umugisha cyane, kandi nutagwisari ntabwo uzabura kubona umusaruro wo gukorera Imana, gukunda abana no gufasha abatishoboye n'ibindi byose wagiye uyikorera. Imana ikomeze guteza imbere, igushyigikire mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Ongera n'ubundi dusoze udusengera kugira ngo tugane ku musozo w'ikiganiro. Urakoze databuja, urakoze kuri Imana nziza, wabanye natwe, Uwiteka watubanye natwe, wadushoboje, wadufashije mu kiganiro. Ushimye kandi uhabwe icyubahiro. Iki kiganiro dutanze Uwiteka kizagira aho gikomeza, kandi Uwiteka abazakireba bose kizabagirira umumaro. Ngaho komeza rero ufashe iyobokamana, kandi ujye ubongerera imbaraga n'amavuta. Ngaho turatandukanye, sigarane nabo, natwe gendane natwe, tubisabye mu izina rya Yesu Kristo. Amen.